twaje kukubwira urakwiriye mwami w'abami tuje kuvuga ngo icyubahiro cyose ni cyawe wowe wenyine ugikwiriye wowe wenyine ukwiriye gushyirwa hejuru iki gitondo mwami twazanywe no kugushima twaje kuko turakonesa kuko twibuka ineza yawe mu buzima bwacu turibuka mwami ko nta kintu na kimwe dufite nta kintu na kimwe turi cyo tutagizwe nawe ubuzima dufite niwe tubukesha kuba uyu munsi twitwa abakiranutsi twitwa abera niwe tubikesha mwami ni kubw'amaraso y'umwana wa Yesu Kristo turagushimira papa uyu ni umwanya twashyize ku ruhande ku bwawe twagarutse kukubwira ngo niwe waturinze icyumweru cyose twagarutse kukubwira mwami ngo niwe wabanye natwe mu ngendo zitandukanye niwe watwambitse niwe watugaburiye niwe wadutunze niwe waduhaye imbaraga zo kubyuka mu gitondo tujya mu mirimo itandukanye nta kintu na kimwe dufite tutahawe nawe akira ishimwe akira icyubahiro muka wera tuguhaye ikaze mwigisha mwiza nshuti nziza wowe twahawe wavuze kuzabana natwe kugera ku mpera y'isi wowe twabwiwe kuzadusobanurira byose kandi uzatwibutsa byose uri ubwenge bwacu uri imbaraga zacu turagutumiye kugira ngo ubane natwe kandi ukorane natwe ijambo ryawe ryaratubwiye gucya kuri umwuka wera natumanukira tuzahabwa imbaraga reka iki gitondo kibe igitondo cyo guhabwa imbaraga imbaraga zo guhamya imbaraga zo kukwamamaza imbaraga zo gukora ibyo dusabwa gukora byose iyo duhuye nawe uri umunyantege nkeya ahinduka umunyembaraga iyo duhuye nawe uri umunyabyaha ahinduka umukiranutsi iyo duhuye nawe wari ukeneye aratungishwa iyo duhuye nawe ibintu birahinduka mwuka wera turakwemereye kugira ngo ubane natwe kandi ukorane natwe turagukunda mwuka wera twishingikirije ku mbaraga zawe twishingikirije ku gukora kwawe urakoze data icyubahiro cyose ni cyawe ni mu izina rya Yesu dusenze amen Yesu abahe umugisha abagirire neza amen mwaramutse neza gitondo cyiza haleluya amen wabwira umuntu mwegeranye ngo Yesu aramukunda ntabwo birahinduka haleluya amen ntekereza ko bitazigera binahinduka Imana ibagire neza kuko gukomeza kuba mu nzu y'Imana kandi tugirire neza reka dusome Zaburi ya munani dore ku murongo wa gatanu bafite Bibiliya z'Icyongereza cyangwa z'Igifaransa ni umurongo wa kane Zaburi gice cya munani dore ku murongo wa gatanu tugeze ku wa karindwi aravuga ngo umuntu ni iki ko umwibuka cyangwa umwana w'umuntu ko umugenderera wenze kumugira nk'Imana aburaho hato umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye reka dusubiremo ngo umuntu ni iki ngewe nawe ku iteka atwibuka cyangwa se ko umwibuka cyangwa umwana w'umuntu ko umugenderera wenze kumugira nk'Imana aburaho hato umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye haleluya imigani igice cya kane umurongo wa cumi n'umunani imigani arije tuvuga ngo ni imigani ya Salomo ariko igitabo cyose cy'imigani ntago harimo imigani ya Salomo gusa harimo n'iy'abandi bantu imigani ibice bine umurongo wa cumi n'umunani aravuga ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu haleluya
aya magambo dusomye muri Zaburi ya 8 kuva ku murongo wa 5 aratubwira iki Imana yatugize cyo. Haleluya. Haribaza ngo umuntu niki kumwibuka? Mbese umuntu afite agaciro kangana iki katuma Imana yaremye ijuru n'isi? Imana ishobora byose, Imana idapfa, Imana idasaza, Imana ivuga ibintu bikaba, ibasha kwibuka umuntu ngo umuntu niki afite agaciro kangana iki? Gatuma iyo Imana ishobora byose, iyo Imana yuzuye isi n'ijuru ibasha kumwibuka. Haleluya. Igihe kimwe yabajije abantu ngo mwanyu bakira nzuki kwijuru ari intebe yanjye, hanyuma isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye. Nuvuga ngo ni Imana ishobora kuba ahantu hose icyarimwe, ngo ariko umuntu niki kwiyo Imana ishobora byose ibasha kumwibuka. Haleluya. Iyi mirongo iratwereka ko umuntu afite agaciro mu maso y'Imana. Niba iyo Imana ishobora byose, niba iyo Imana yuzuye isi n'ijuru, niba iyo Imana itarigeze iremwa n'umuntu ishobora kwibuka umuntu, umuntu ubuntu wambaye umubiri upfa, Yesu ashimwe cyane, urwara, usonza, ukena, ariko Imana mu kibahiro cyayo ikabasha kumwibuka. Haleluya. Iyo wibutswe n'umuntu ukomeye, iyo uhawe agaciro n'umuntu ukomeye, nuko nawe hari agapande ko gukomera kaba kari muri wowe. Imana yacu tugirire neza. Ngo wamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Ni ukuvuga ngo umuntu wese waremwe, umuntu wese Imana yaremye, Imana yari yaragennye ko azambika ubwiza n'icyubahiro. Haleluya. Ibyo kutambara ubwiza n'icyubahiro biva ku mubi, biva ku kujijwa. Ariko mu mugambi w'Imana umuntu wese waremwe yagombaga kwambara ubwiza n'icyubahiro. Nta gukorwa n'isoni, nta gusuzugurwa, byari biri mu mugambi w'Imana igihe yaremaga umuntu. Haleluya. Irangije muha gutegeka ibintu byose Imana yaremesheje intoki zayo. Haleluya. Imana imaze kurema umuntu yaramwizeye cyane, ifata ibintu byose yaremye imuha kubitwara no kubitegeka. Ngo irangije ibishyira munsi y'ibirenge bye. Haleluya. Rire jambo dusomye mu migani igice cya 4 murongo wa 18 harimo ngo inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Impamvu bavuga ku manywa y'ihangu ni rya zuba rya saa sita mu kadomo ryari ndi riba ryaka cyane. Haleluya. Inzira y'umukiranutsi Imana yari yarageneye ko izagenda irushaho kurabagirana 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 kugeza kurabagirana kuzuye, niba ariko navuga. Haleluya. Umuntu wese umaze guhura na Kristo, umuntu wese wabari w'ibyaha, Bibiliya imwita umukiranutsi. Haleluya. Mwibuke ko tudakiranurwa n'imirimo twakoze, dukiranirwa n'amaraso ya Yesu. Haleluya. Amaraso ya Yesu yinjiye mu buzima bwacu twizeye Kristo, Bibiliya itwita abakiranutsi. Amen. Gahunda rero y'Imana ku mukiranutsi, iki Imana yarapanze ku nzira y'umukiranutsi. Haleluya. Nuko yava mu bwiza yinjira mu bundi. Nuko kurabagirana ku buzima bwe kwagenda kwiyongera kukiyongera. Haleluya. Akazarangiza urugendo rwe, akazarangiza inshingano ze, bigeze kukurabagirana kwishi kumeze nk'uko ku manywa y'ihangu cyangwa igihe izuba ari ryinshi cyane. Iyo niyo nzira twari twarashyiriweho nk'abakiranutsi. Haleluya. Iri jambo ry'Imana twasomye hariya ritubwira ngo yenze kumugira nk'Imana ho gatoya. Yesu yari subiyemo waravuga ngo amategeko ntiyavuze ko muri Imana. Haleluya. Na magambo yasubiragamo dusanga muri Zaburi ngirango ya 68. Iyo magambo asubiyemo yaraye mu isezerano rya kera. Haleluya. Abafite ubusobanuro bukomeye kurutaho. Yesu ubwo niwe wavuze ngo ko muvuga ngo ndigereranyije ubwo niyita umwana w'Imana, kandi namwe amategeko yaravuze ko namwe muri Imana. Yesu ashimwe cyane. Ngo niba uwo amategeko yise, niba umuntu usanzwe uremwa ari umuntu. Haleluya. Imana ivuga ngo ameze nk'Imana. Noneho mwe, noneho ngiye wavuye ku Mana ngatumwa kuki mwahakana ko ntari umwana w'Imana? Ntabwo ari 68, sorry, ni Zaburi ya 82 umurongo wa 6. Ngo ni ngiye wababwiye nti muri Imana, mwese muri abana bisumba byose. Hepfo hakurikiraho umurongo ubabaje mo gatoya ngo ariko muzapfa nk'abantu, muzagwa nk'umwe wo mu bakomeye. Ni njye wabwiye nti muri Imana, mwese muri abana bisumba byose, ariko muzapfa nk'abantu. Ni ukuvuga ngo twari twaragenewe kwakira Imana muri twebwe, ariko tukagerwaho ibyago bisanzwe nk'ibyo abantu. Aya magambo Yesu yavuze muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 34. Ngo Yesu arabasubiza ati, ibyanditswe mu mategeko yanyu ngo navuze ngo muri Imana. Nuko ubwo yabise Imana abi ijambo ry'Imana ryajeho, kandi byanditswe bitabasha gukuka. Mumbwirira iki uwo data yejeje akamutuma mu isi muti wigereranyije, kuko navuze ngo ndi umwana w'Imana? Bahoraga bamurega ko yiyita umwana w'Imana. Haleluya. None arabasobanura ngo niba uwo data yejeje akamutuma yitwa umwana w'Imana, kuki mubihakana? Kandi mwebwe abantu buntu Imana yaravuze ngo muri Imana. Haleluya.
iyo tuvuze ngo umuntu n'Imana ntabwo tuvuze ngo yigereranyije yigize Imana oya ariko ni ikigaragaza ko hari igice cy'ubumana cyururutse mu muntu usanzwe Imana yashitugirire neza haleluya umwuka wera duhe kubyumva no kubisobanukirwa rino jambo twavuze ngo inzira y'umukiranutsi imigendere y'umukiranutsi kwari kugira ngo agende arabagirana arabagirana arushaho kurabagirana arangize urugendo rwe agaragaza ubwiza bw'Imana nk'uko Imana yari yarabugeneye haleluya umuntu umaze kwitwa umukiranutsi umuntu umaze kwakira Kristo mu buzima bwe hari umugabane ahabwa haleluya hari ikintu kinini kiba gikoretse mu buzima bwe Imana yacu itugirire neza ariko hepfo havuze ngo ikibabaje nuko bapfa nk'abantu igituma dupfa nk'abantu igituma tugira intege nkeya nk'abantu buntu badafite ubumana muri bo nuko tudasobanukirwa abo turi bo haleluya Yesu atugirire neza uyu munsi turaganira tuvuga ngo gutegereza mu buryo bukwiriye Yesu ashimwe cyane mu cyongereza novisa byavuga ngo waiting strategically mu kinyarwanda nabuze ukuntu nabivuga neza ariko ni ugutegereza mu buryo bukwiriye iyo dutegereje gusohozwa ko amasezerano y'Imana ku buzima bwacu haleluya iyo dutegereje kuriya mucyo twagenewe nk'abakiranutsi urabagirana mu buryo bwaka cyane hari uburyo tugomba gutegerezamo amen abantu bategereje amasezerano y'Imana bose barategereje haleluya hari uwashobora gutegereza yicaye gusa ntacyo bikoraho avuga ngo Imana yaravuze Imana yaravuze ngo turi Imana Imana yaravuze ngo yenze kutugira nk'Imana haburaho gatoya Imana yampaye amasezerano yo gukomera Imana yavuze byinshi iyo somye Bibiliya mbona ibintu byinshi Imana izankoresha cyangwa izangirira hanyuma gategereza gusa haleluya ariko gutegereza mu buryo bukwiriye ni ugutegereza ufite icyo ukora Yesu ashimwe cyane ufite icyo ubikoraho uticaye gusa ibyo twakora mu gihe dutegereje ni byinshi kandi biratandukanye haleluya no kumva ijambo ry'Imana ntegereje nabyo ni igikorwa kuko uko numvise ijambo ry'Imana muri njyewe uko nsomye ijambo ry'Imana muri njyewe hari ikintu risiga mu muntu wanjye wa mwimbere mwibuke ko biratubwira ngo kwizera kuzanwa no kumva kumva kwazanwa no kumva ijambo ry'Imana uko numvise ijambo ry'Imana bindema mikizere kinzamura ku rwego rurenze urwo narindiho mu gihe ntari naka ryumvise rero kugutegereza mu buryo bikwiriye turasabwa kubibamo nk'abana b'Imana twese dufite amasezerano ese urayafite nawe haleluya Hamuno soma bibiliya udafite amasezerano. Umuntu uzasoma kwa taravuze ariko warasomye. Haleluya. Ubona ko Imana igira neza. Ubona ko imigambi y'Imana ku bantu ari myiza kandi arambaho. Iryo giryo bwabyo ni isezerano. Umaze kumenya ayo masezerano hari uburyo utegerejemo. Nifuza ko twese twahindura ubwo buryo dutegerejemo. Iyo tudategereje mu buryo bukwiriye, iyo tudategereje mu buryo bufite icyo bwiteguye, dupfa nk'abantu buntu. Kandi Imana yaratugeneye ko ibizo yaremye byose yabishyize munsi birenge byacu kugira ngo tubitware. Haleluya. Hari umugabane wayo yafashe iwuduhaho kugira ngo uwo mugabane ube twebwe. Kuko uyu munsi nabwo Imana iri ku isi kugira ngo tuyibone. Ni wowe nanjye duhari kugira ngo Imana ikorane natwe ibyo ubutware. Ariko utegereje umeze uti Haleluya. Hari umukobwa witwa Rebecca mu itangiriro ibice 24. Igice cyose cya 24 ntabwo turi bugisome kivuga ko kujya kurambagizwa kwa Rebecca kugeza igihe yahuriye n'umugabo we Isaka. Abraham mbere yuko yohereza igisonga cye cyangwa umukuru w'abagaragu be kujya kumusabira umugeni yari yamubwiye ngo ntuzasabire umwana wanjye muri aba bantu dutuyemo muri aba banyakanani dutuyemo kuko tudasenga Imana imwe. Abakobwa Yesu ashimwe. Haleluya. Uzemera umugabo musenga Imana imwe abasore Yesu ashimwe Bibiliya irabibuza gushakana n'umuntu mudasenga Imana imwe wakwibaza uti Imana si imwe n'ubundi yego ni imwe ariko iyo dusenga si imwe arambwira ngo ntushakire umuhungu wanjye Isaka umugeni muri aba bantu dutuyemo uzasubire muri bene wacu ujye kumushakirayo umugeni hanyuma igisonga cya Aburahamu kirambwira ngo none se ningenda umugeni ntiyembere kunkurikira aravuga ngo umugeni natemera kuwukurikira indahiro ntabwo izagufata ariko numusabira ahangaha naramaze gusaza icyo ndahiye uyu munsi kizagufata yari yamurahirishije ashyira ukuboko munsi y'icyubahiro cya Aburahamu ararahira ko azakora ibyo Aburahamu amubwiye hanyuma igitondo kimwe aragenda ajya gushakira umwana wa Sebuja umugeni agezeyo asenga Imana aravuga ngo Mana umukobwa uri busohoke nkamusaba amazi nabanye musaba amazi akangira ngo reka nuhire n'ingamiya zawe ngo ndamenya ko ari we wateguriye mwene databuja iryo sengesho rirumvikana imbere y'Imana haleluya Rebecca nawe yari umukobwa kimwe nkawe Rebecca yarategereje amasezerano y'Imana yarategereje gushakwa kuko umukobwa wese mu mugambi w'Imana ni byiza ko yashakwa ni Imana yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine haleluya iryo migambi y'iterambere ituma umuntu ahitamo kuba wenyine ntabwo yavuye ku Mana Rebecca rero yarategereje amasezerano ariko yarategereje ahagaze mu buryo bukwiriye amaze kumanuka baje kwiriba kuvoma
wa mugara gutya segeshari yasenze abwira Rebeka ngo Rebeka nako ntago yarazizina rye amusaba amazi yo kunywa uwo mwanya umukobwa aritegura amuha amazi yo kunywa arangije arambwira ngo nduhira n'ingamiya zawe arangije arambwira ngo ndetse iwacu dufite ibyo kurya bishobora kuguhaza wowe n'abagara bawe ndetse n'ingamiya zacu tukagucumbikira haleluya nifuza kuvuga ku muntu utegereje mu buryo bukwiriye Rebeka yari kumwe n'abandi bakobwa benshi ariko uburyo yitwaye byatumye sebuja cyangwa umugaragu wa Abrahamu abona ariwe mugeni ukwiriye gushakwa na Isaka haleluya ushobora kuba uri umukobwa ushobora kuba uri umukozi utegereje promotion utegereje akandi kazi utegereje ubutabazi bw'Imana nko twese tubutegereje ariko witwaye ute haleluya wibuke ko kuko uwo murongo uhagazeho hari abandi bantu ibihumbi n'ibihumbagiza bashaka gufata nk'ibyo nawe uri mushaka uwo mwanya ushaka hari abandi bantu ibihumbi bawushaka noneho turi mu gihugu kirimo iterambere nta nubwo handi gusaba akazi bakivuga ngo kuba uri umunyarwanda Abagande baremewe abanyakenya baremewe abatanzere bose barembiwe nuvuga ngo ibintu turimo dushaka mu buzima harabandi bantu bihumbi n'ibihumbagiza babishaka bashobora kuba bakurusha kwitegura guhagarara muri iyo myanya twebwe abana b'Imana twagombye kwitegura kubaho twiteguye mu gihe dutegereje ikindi cyari cyo cyose twiteguye neza duhagaze neza kugira ngo ijisho ry'Imana nirimanuka rizasanga ari ngiye wari ubihagazemo neza nivuga ngo n'uyu nguyu ukwiriye kugirirwa neza uko niko byagenze ku buzima bwa Rebeka hashobora ko harabandi bakobwa bari aho ngaho ariko barangaye Haleluya. Mwibuke ko mugabo urugiye gushaka Rebeka, yari umugabo wusi amasezerano y'Imana. Yari umwana wafutse mu buryo budasanzwe. Yari umuntu ugomba kuzakomerezwa mu rurubya rw'abizera. Ntabwo rero yagombaga kurongora umukobwa ubonetse wese. Turakoresha urugero rw'umukobwa, ariko ni ibintu biri mu buzima bwacu mu buryo bwose muri domaine zose. Ryasengesho cy'igisonga cyasenze biba ariko bigenda ku buzima bwa Rebeka. Nukuvuga ngo cyaje cyo gutegereza kwa Rebeka, yari yategereje arimo yitegura. Haleluya. Yari umunyagikundiro ariko bibiri bivuga ngo yari mwiza, wenda ubwiza bw'inyuma ntacyo wabukora, ariko imico yari afite, n'imyitwarire yari afite. Haleluya. Icya mbere biragaragaza umukobwa ufite ikinyabupfura. Yesu ashimwe cyane. Umukobwa ufite umutima mwiza kandi wagutse. Haleluya. Umukobwa utari umunebwe kandi w'umukozi. N'abakobwa bakeye wasaba amazi yo kunywa, akakubwira ngo ndavomera n'inka zawe. Reka twe tuvuge inka kuko nizo dufite. Yesu ashimwe cyane. Yari ategereje mu buryo bukwiriye haleluya nidukomeze kuba abanebwe nitutitoza gusumba urwego turi uyu munsi uwiteka azazengurutse izisho rye asanga nakwiriye asanga udakwiriye haleluya umuntu wese akwiriye kunoza ku rwego ahagazemo uyu munsi mu gihe ategereje kugirirwa neza n'Imana haleluya kuko inzira y'umukiranutse ni umucyo haleluya ugomba kugenda urabagirana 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 kugeza igihe urushirizaho kurabagirana umurimo wose twaba dukora amen ushobora kubukora umurimo usa nkaho usuzuguritse mu bana b'abantu ariko bibiri iragusaba nawe kuwukora neza amen haleluya kuko niba udakiranuka muri uwo nguwo nihaza n'umunini kurutaho ntabwo uzawukiranukamo yesu atugirire neza iyo turebye umwamikazi esteri cyangwa misi esteri kuko yabaye misi yari umwana w'imfubyi wagiye gushaka wagiye kurongorwa nta nyina wamugiriye inama nta nyirasenge kuko bibiliya ntabitubwira haleluya ariko bitwereka ubuzima yabayeho amaze kuba umwamikazi butwereka ko esiteri yamaze igihe kinini yitegura haleluya bibiliya irambwira ngo igihe bari barimo kugeragezwa hamwe n'abandi bakobwa benshi bari batoranyije esiteri bamuvuga bamubwira ngo esiteri nta kintu na kimwe yasabaga nuvuga ngo nta mururumba yari yaratewe n'ubupfubyi nta nzara no gusonzera ibyabandi ngo kandi ngo yashimwaga n'abamurebaga bose muri bwa bupfubyi bwe mu kutamenya ikizamubaho haleluya ariko yakomeje gutoza ubuzima bwe kwitwara neza niyo mpamvu Imana yarebye iravuga ngo umuntu ukwiriye kuba umwamikazi mu gihe nk'iki ngiki ni umukobwa wabyitoje ni umukobwa uzahagarara muri kiriya cyubahiro akabibasha haleluya kuko yari agiye kurongorwa n'umugabo ukize cyane bibiliya irambwira muri esiteri igice cya mbere umurongo wa kane ngo umwami Ahasuwerusi yamaze iminsi 180 nivuga ngo iminsi 180 ni amezi atandatu ngo yerekana ubwiza bw'igihugu cye yerekana icyubahiro cye yerekana igitinyiro cye ibintu byiza ushobora kurata amezi atandatu agashira urumva ukuntu biba bingana byari byinshi cyane haleluya ikindi hagomba kugenda umukobwa ufite umutima wagutse igihe bene wo bazagira ikibazo benda kwicwa uzashobora kwiyambura icyubahiro cye cy'ubwami akirengagiza gukomera kwe nuko nubwo ari bwami wenda ari burindwe ibyo byose akabyirengagiza agahitamo kwemera kwenda gupfira bene wabo haleluya rero mu gihe eseri mu gihe bibiliya itamwandika mwibuke ko tugira igihe duhishwa ahantu kuko twigeze kubyigisha ubushize tugira igihe duhishwa ahantu amaso ataduhanzeho amatorosha ataduhanzeho za kamera zitaduhanzeho tugira igihe tuba duhishwe ariko ijisho ry'imana riba riri kuri twebwe haleluya utegereje ute rero muri cya gihe ibyo byose bitari byaguhangwaho bitari byagutungwaho biratwereka ko esiteri yategereje neza yitegura yiteza imbere haleluya avuga ngo nubwo ndifubyi ariko ngomba kuzabaho neza nubwo ndifubyi umucyo wanjye ugomba kuzarushaho kurasa nubwo uyu munsi nafite ibimpagije ariko ngiye kubyitwaramo neza haleluya ageze hariya mu marushanwa ntiyagira umururumba w'ikintu cyose
ikaduhesa icyubahiro. Haleluya. Hari umuntu Imana ishyira ku gipimo gatoya ikamurageza utuntu tw'abandi dukeya, uwo munsi agahita akoramo. Kandi muri gahunda y'Imana bari kugerana hejuru, kwari kugira ngo umucyo we uhite urabagirana, uhite urabagirana kurutaho. Yesu ashimwe. Aharaho Esteri yagera ibwami yuzuye, niba ari ubwajaba, yuzuye inyota y'ibyo abandi, kiriya gikundiro yahawe n'Imana ntabwo barakibonye. Yesu ashimwe cyane. Mwibuke ko amanota bayahabwaga n'abantu ntabwo ari Imana yavaga mu ijuru ivuga ngo ni uyu nguyu ntoranyije. Ubwo amanota bayahabwaga n'abantu, ubwo ku minzani hano duhabwa amanota n'abantu, abantu bareba ibyo inyuma, bareba ibigaragara. Yesu ashimwe cyane. Bazaduha amanota bikurikije icyo batubonyemo. Umusore witwa Yosefu, Imana imuhishurira inzozi, yamubwiye ubusobanuro bwa za nzozi, imubwira iby'imyaka y'inzara, imubwira iby'imyaka y'uburumbuke, imubwira ko uburumbuke buzaza bukamara imyaka 7, hagakurikiraho inzara y'imyaka 7, ariko mu nzozi, munyumve neza, haleluya, mu nzozi ntabwo Imana yigeze imubwira uko bazasevinga, uko bazahunika, uko bazafata iyo myaka bakayihunika kugira ngo imyaka y'inzara izatambuke ntacyo babaye. Ntabwo yigeze abihabwa mu nzozi, kandi cyari gikenewe kiragishye. Si uko umwami amenya inzozi se gusa, haleluya, nuko umwami amenya inzozi akamenya n'uburyo igihugu cyose kizasohoka muri icyo gihugu, haleluya. Icyahesheje Yosefu ubwenge bwo gusobanura ziriya nzozi no gusobanura uko bizagenda kugira ngo inzara ntizabafate, ni igihe yamaze yitoza. Kadoyesi icyubahiro, haleluya. Ari muri gereza yakomeje gukoresha ubwenge, ari umugaragu wa Potifari yakomeje gukoresha ubwenge. Amen. Yabaraga wenda ibintu bitaraba byinshi ariko yabikoresha ku bwenge, yabibaraga neza iranukamo. Reka duhese icyubahiro. Utegereje ute? Utegereje ukora iki? Utegereje witoza bingana iki? Kuko Imana nisanga nta mwitozo uhagije mfite, nzagarukira kuri uru rwego. Uzagarukira kuri urwo rwego nubwo waba usenga igitondo n'umugoroba, nubwo waba urara ku musozi, nubwo Imana yaba yarakubwiye. Icyakijije Egiputa ntabwo ari inzozi za Yosefu. Icyakijije Egiputa n'ubwenge Yosefu yakoresheje kugira ngo bashyire mu bikorwa uko bazirinda iriya nzara. Imana yacu tugirire neza. Icyamuka byumva. Haleluya. Ugategereza nawe mu buryo bukwiriye. Kuko inzira yacu abakiranutsi niyo kuva mu bwiza twinjira mu bundi bwiza. Inzira yacu abakiranutsi ntabwo ari iyo kuguma ku rwego rumwe. Nasanze Imana yizerwa. Iyo umuntu atabaye umwizerwa mu byo ahagazemo itamwongera ibindi. Iryo ni ihame ryayo. Haleluya. Reka Imana idushoboze gukiranuka mu byo duhagazemo. Gukiranuka si ukutiba gusa, ni ukunoza buri kintu cyose ushinzwe gukora. Ndabibabwira nanjye nibwira. Haleluya. Uko duhagaze uyu munsi, ibibazo bitandukanye dufite, ni uko twananiwe kunoza n'ibyo Imana yatwizereyemo ikabiduha. Haleluya. Dukore nk'abakorera data buja mukuru. Buri kintu cyose Imana yaguhaye, biba ari no kurera abana, biba ari no guhinga karima gatoya k'igikoni, biba ari no kurariza amahantu, ubikore neza. Yesu ashimwe cyane. Utava ngo nakerewe ariko ubwo bose nawe ari ntacyo bitwaye. Hari Imana mu ijuru. Bibiliya irambwira ngo ifite amaso yayo ngo ari kubakiranutsa. Haleluya. Iyo nakererewe, iyo ntakoze inshingano zanjye neza, hari ijisho riba rindeba kandi rikangaye. Iyo ringaye bingiraho ingaruka, biravuga ngo yo urutansi aracyafite imyaka hariya ahantu, biragaragara ko utazahava vuba. Imana yacu tugirire neza. Zaburi 101 murongo wa 6 n'uwa 7. Aravuga ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Uriganya ntazaba mu nzu yanjye, ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye. Amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Haleluya. Ibi bibiliya Kinyarwanda yavuze ngo, yavuze abanyamurava, nk'aho hari abantu bakorana umwete, ariko ni refidele,
n'abantu babizerwa amaso yanjye azaba kubizerwa reka ariko mvuga azaba kubizerwa bo mu gihugu kugira ngo tubane ugendera mu nzira itunganye ni uzankorera uriganya ntazaba mu nzu yanjye ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye Yesu ashimwe cyane muri bwa buryo rero dutegereshwemo ikintu cyoroshye kandi twese dushoboye no kugerageza kuba abantu b'inyangamugayo haleluya ntabwo bisaba amafaranga kubahiriza igihe ntabwo bisaba amafaranga gusohoza inshingano zanjye n'ibyo nshinzwe ntabwo bisaba amafaranga Yesu ashimwe cyane birasaba kumenya ko nkorera data birasaba kumenya ko amaso ye ari kubakiranutse mu gihugu Haleluya. Uyu munsi amasoye ari kubakiranutse muri Karongi. Arareba uko dukora mu myanya duhagazemo. Arareba uko sohoza inshingano zanjye kugira ngo abane nanjye niko yavuze. Ngo bamenye murava cyangwa kiranutse mu gihugu ndabareba kugira ngo mbane nabo. Haleluya. Yasanga amasha gukiranuka muri dutoya nkora abantu batandeba akururuka kabana nanjye. Agasanga ndu umuntu ukwiriye kugirirwa neza. Agasanga ndu umuntu akwiriye gutindana nawe. Abarokore Yesu ashimwe. Haleluya. Twaba twibeshya dukomeje gusenga gusa ku munwa twaba turuhira ubusa turaya majoro tumaze amasaha twiyicishije inzara ariko tutabasha gushyira mu bikorwa utuntu tworoheje ubwami bw'Imana budusaba ntabwo gutura ngo kwa Esther kwari impanuka nuko yari umukobwa witeguye kubona Rebeka ahura na Isaka ntabwo byari impanuka nuko yari umukobwa witeguye kubona Yosefu ashyirwa hariya hejuru ku myanya y'icyubahiro ntabwo byari impanuka nuko yari umusore witeguye Haleluya. Kuzamurwa kwawe n'ukwanje no kugirirwa neza n'Imana ntabwo bizatugwaho nk'impanuka. Kuko ni by'Imana yageneye abantu bose. Ariko kuki bamwe babihagaramo abandi ntibabihagararemo? Nuko ari ukuntu baba bayaho bitegura. Nuko ari ukuntu baba bitunganyije. Iyo tutabikoze hari ahantu duhera kandi Imana yaratugeneye hariya hakurya. Senga ariko ugereho n'iki Imana isaba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Biblia yuzuye inama nyinshi tugirwa mu bice byose bigize ubuzima. Iyo dukoresheje kamwe gashobora gukemura bimwe muri domaine imwe mu gace kamwe k'ubuzima. Ariko uko tugenda tumenya amahame y'Imana n'ibindi Imana yashyizeho kugira ngo abantu bagirirwe neza, tukabihagararamo ubuzima bwacu burahinduka. Imana idutabare. Twebwe bari mu mirimo w'Imana. Haleluya. Twebwe bumva dufite umuhamagaro wo gukorera Imana. Ntabwo igitondo kimwe bizabyuka ngo paf yikubitaho ngaho haleluya imana itanga details ibyo tuzayikorera n'imihamagaro dufite mu buzima bwacu iyo twahagurutse tugatangira gukora iyo wicaye gusa ntutangire gukora na kimwe ntabwo uri mu barimo kubwirwa ibikomeye imana igibwira abantu ariko iyo uhagurutse haleluya ugakora icyo wiyumvamo imana igende guha detail igende isobanura ibintu igende ishyira mu buryo kugeza igiza guhagarikira aho yakuremeye kuba tubona umukozi w'imana paulo ari mu rugendo rw'ivuga butumwa bageze ninjoro ararota ngo arota umugabo w'i Makedonia amuhamagara ngo Paulo wengu n'udutabari ariko yari ari mu rugendo rw'ivuga butumwa kugira ngo agire izonzozi nuko n'ubundi yari afite ishyaka n'umwete wo gukorera Imana Imana n'isagura ngo ugomba gukorera ibuna ugomba guhagarara hanga ntandi kintu na kimwe natangira kuyikorera abafite imihamagaro y'ivuga butumwa Yesu ashimwe haleluya haguru gukorera Imana hari izindi detail Imana izaguha ugeze mu rugendo hagati ikindi umuntu udacika intege tubona Paulo bamukubita inkoni nyinshi byakozwe n'intumwa 14 murongo wa 19 ngo baramukubita bamutera amabuye basiga bazi ko yapfuye hanyuma bene abandi bitorero baje Paulo rongera isubizamo agatege arabyuka basanga ntiyapfuye uwo mwanya amaze kubyuka arakomeza ajya kuvuga ubutumwa bwiza uyu munsi yihuye n'ikibazo mu murimo w'Imana yihuye n'ikibazo mu muhamagaro ufite Yesu ashimwe cyane ese ushobora kugira imbaraga nk'iza Paulo ugahagurwa akomeza kujya kuvuga Yesu uvuye mu rupfu Nuko ngo cyatumaga bamutera amabuye bari bamugira ishyari kubwo ibitangaza Imana yamukoreshaga ikindi bashaka kumucinege no kumubuza gukomeza kwamamaza iryo zina rya Yesu ariko akibyuka akiva mu rupfu ahita akomeza kuvuga ubutumwa bwiza haleluya ese ubwo umuntu twazahagarana imbere y'intebe y'Imana dusitazwa na gatoya tubivandwamo na gatoya Imana yashi tugirira ubuntu haleluya ndifuza gusiga uburakari mu mutima wawe bwa ngo amen haleluya kuko iyo uburakari butinjiye mu mitima yacu dukomeza tudamaraye kumva ibibazo n'ingorane no kutagira umumaro nk'uko Imana yatugeneye ntacyo bidutwaye ariko iyo ugize uburakari bw'ubumana ari ko mvuga haleluya ugasanga umumaro uri mumara ni muto cyane ugenewe n'uwima ugeranyije n'uwimana yari yarakugeneye ugasanga ibibazo uri mubonera ibisubizo ni bito cyane ugeranyije n'iby'Imana yari yarakugeneye urarakara mu mutima wawe bikagutera gushakisha Imana yari yaratugeneye kwambara ubwiza n'icyubahiro siko twasomye mwabisomye nangwa bafite bibiliya n'abatazifite muzazigure
Hallelujah. Yari yaratugeneye kwambara ubwiza n'icyubahiro. Nukuvuga ngo ni umugabane w'abantu bose. Niba ntacyambaye uyu munsi, niba nambaye isoni n'ikimwaro, nukuvuga ngo ni njye ufite ikibazo. Ni wowe ufite ikibazo. Yesu ashimwe cyane. Suka Imana ituve amasengesho kuba wambaye isoni n'icyubahiro. Suka Imana ituve gusenga kwanjye kuba nambaye isoni ahantu runaka. Hallelujah. Nuko hari ahantu ntakoze icyo nagombaga gukora. Nuko hari ahantu nagomba kuba narashatse ubwenge n'ubumenyi ntigeze nshaka. Uyu munsi nagera muri icyo kintu kikananira, nakorwa n'isoni. Yesu atugirire neza. Igitabo cy'imigani ibice bitatu murongo wa 35. Haravuga ngo umunyabwenge azaragwa ubwiza, ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu. Atukanye. Hallelujah. Umunyabwenge imigani 3:35 azaragwa ubwiza, ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu. Byanditse muri Bibiliya. Hallelujah. Umugambi w'Imana suko hari ahantu muri domene runaka, suko hari agace na kamwe mu buzima bwanjye narebamo ngakurwa n'isoni, ariko Bibiliya tubwiye ngo umugabane w'abanyabwenge bizaba ubwiza, bizaba icyubahiro. Hanyuma gukorwa n'isoni ni iby'abapfu. Mu yandi magambo nuvuga ngo harya ahantu hose nakozwe n'isoni n'ikimwaro mba nabaye umupfu. Hari inzo mba ntakoze mbere yaho nagombaga kuba nakoze, nagombaga kuba nateganyije. Reka tuhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Icyambu kanyumva. Igihe cyose hari ikintu cyiza ngambiriye gukora, hari igisubizo runaka nari kuzana, singishobore kandi Imana yari yaragennye ko nzagishobora, niswe umupfu. Haleluya. Twaganiraga n'umukozi w'Imana ejo, nimubwira ngo impuhwe, akundi turebe umuntu tukamugirira impuhwe, aba yo yambaye utsa yo tukagarukiriza aho ngaho. Ubundi niba mugira impuhwe, ntagombye no kumwambika, siko bimeze. Igihe cyose mugirira impuhwe, singira icyo mbasha kubirenzaho, Bibiliya iranyita umupfu. Haleluya. Birababaje ariko niko kuri. Nanjye byambabaje byandaje nijoro. Kugambirira gukora neza simbibashe. Ntabwo Imana ibiryoherwa ngo ivuge ngo disi byibuze rutansa afite umutima mwiza. Ntabwo bihagije, nta n'icyo bimaze. Kuko umutima wanjye mwiza ntabwo uri bugabarira umupfakazi w'uburaye. Umutima wanjye mwiza ntabwo uri bushyira umwana watsinze wabuze amafaranga kujya mu ishuri. Ntabwo uri bumushyiremo. Ikiri bumushyiremo ni uko nibugira uwo mutima mwiza ntagire n'ubushobozi bwo kubishyira mu bikorwa. Haleluya. Reka umutima wawe wuzure uburakari, ushakishe ubwenge mu kibazo icyo ari cyo cyose urimo, utunganye ibyo ugomba gutunganya. Haleluya. Kuriya kurabagirana n'ubwiza ntabwo tubihabwa tumaze kuba miliyarderi, tumaze kuba batunzi cyane, tumaze kuba bafite ubutumwa b'urwego rwo hejuru. Haleluya. Ubwiza Imana yageneye buri muntu urwego rwose ariho. Rakara mu mutima wawe uvuge ngo nzaba best mu rwego ndimo, nzaba mwiza kuruta abandi bazamu, nzakora neza kuruta abandi bagore ducuruzanya mu isoko, nzaba umuganga mwiza uruta abandi baganga duhagararanye, nzaba umuvugabutumwa mwiza kuko nabyo ni akazi uruta abandi bavugabutumwa b'urugero rwanjye. Haleluya. Rakara mu mutima wawe ushake kunoza buri kintu cyose Imana yaguhaye. Nzaba umubyeyi mwiza uzakora inshingano zanjye zose, kuko Imana izakubaza abo bana wabyaye barangiza bagahinduka amayibobo. Haleluya. Umutima wawe nurakazwe n'ikintu cyiza Imana yaraguhaye ubushobozi bwo gukora ukaba utabasha kugikora. Amen. Njyewe namenye impamvu hari ibyo ntashoboye nagombye kuba mbishoboye. Nuko nibyo nahawe ntabinoza, ntabikurikirana neza. Imana yacu itugirire neza. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo jya ugira umwete wo kwita ku matungo yawe. Haravuga ngo gira umwete wo kwita ku mukumbi wawe. Haleluya. Igihe cyose tutanoza ibyo dushinzwe kunoza, Imana ntiduha ibiri bukurikireho. Amen. Haleluya. Hari izindi nyigisho nari nateguye kubigisha, ariko umutima uranga. Niyo mpamvu natinze hariya muri biro mpindura ibintu nagombaga kuvuga. Igihe cyose utitaye kuri bikeya Imana yaguhaye, n'imbaraga zawe zose, n'umutima wawe wose, Imana ntizakongerera ibindi. Haleluya. Ubukene ni umuvumo, ntabwo ari umugisha. Igihe cyose abana b'Imana bavaga ku Mana bakubitwaga n'ubukene, barahingaga ntibere. Igihe cyose ubukene utarabufata nk'umuvumo, ntabwo tuzabuvamo. Amen. Haleluya. Ndabikubwira nanjye nibwira, nabuze amafaranga yo kugura amakaye kandi nshaka kuyagura. Utagira ngo ni wowe wenyine. Iyo tumaze kumenya ko ubukene ari umuvumo, turarakara. Tugashaka icyo twakora kugira ngo tubusohokemo. Ikintu cyose cy'isoni kiri ku buzima bwanjye, mwibuke ko biravuze ngo
abanyabwenge bambika ubwiza ariko abapfapfa bambika isoni ikintu cyose cy'isoni kiri ku buzima bwawe si wo mugambi w'Imana ku buzima bwawe si ikimana yari yaragambiriye kuzahagararamo haleluya ariko mwibuka ko turimo turavuga ngo guhagarara mu buryo bukwiriye uhagaze uti akavuye mfite mu kazi kanjye niko kanteje kuba ntafite amafaranga yo gukora icyo nshaka gukora ikiza ngambiriye gukora n'ibindi n'ibindi byinshi haleluya fita magambo menshi nababwira yo kubashisha amaranga mutima nkababwira ngo Imana izabagirira neza niko kuzagira neza haleluya ntagara nkubwira ngo uwiteka aravuze ngo ariko inzozi n'ubuhanuzi ntago byinjiza umuntu muri ubwo buzima yahanuriwe muri ubwo buzima yagizemo inzozi mwibuke ko twavuze ngo ikicaje Yosefu kuri rya ntebe y'icyubahiro suko yarotoye nuko yabashije gutanga plan n'imigambi n'ibyo bazakurikiza kugira ngo inzara itaba mu gihugu iyo aza kurota gusa ariko nubundi inzara ikamara abanyegiputa kira cyubahiro ntacyo yari guhabwa yahawe inzozi munyane magambo yari umunyamwuka yashobora kumva icyo Imana ivuga ariko ntiyari yaragarukirije aho ngaho yakoresheje n'ubwenge atabara igiputa yose umwami aravuga ngo nta muntu n'umwe uzashingurikiranya muri iki gihugu Yosefu utabivuze ngo kuri ibi yanjye y'icyubahiro gusa ni njye uzagusumba ntabwo icyo cyubahiro giheshejwe n'uko yasobanuye inzozi ntabwo yagiheshejwe n'ubunyamwuka n'uko atinda ku musozi yatindaga ku musozi yumva icyo Imana ivuga ariko yari yaritoje kugira ubwenge niyo mpamvu yabaye kwa Potifari ngo ukuboko kwiza kw'Imana kukamubaho niko Bibiliya itubwira icyatumye Potifari ataza kumukorera auditi icyatumye Potifari ataza kugenzura ibyo ashinzwe haleluya nuko byose yabikoraga neza byose yarabinozaga Potifari avuga ngo nabonye umuntu sinkeneye gukora auditi sinkeneye kugenzura Yesu ashimwe cyane kuri njye kuboko kwiza Potifari yabonye ku buzima bwe ntabwo yakubonye kuko Yosefu yararaga mu cyumba hejuru asakuza cyane avuga ngo rabasanda rabashika rimesende nabyo ni byiza ariko bifite umwanya wabyo abatavuga mu ndimi mugomba kuzivuga kugira ubwenge si impamvu yo kutaba mu mwuka haleluya reka duhe Yesu icyubahiro isoni nako ubupfapfa butwambitse isoni ubupfapfa butumye tutagira umumaro mu gihe cyacu icyatumye imyaka imyana imana iguye iyo myaka 60 70 80 40 ni ingahe nuko hari umumaro munini yakubonagamo nuko yabonaga hari ibibazo byinshi uzakemura nuko yabonaga uzahinduka igisubizo muri iyi si cyatumye Yesu aguhagakiza ntuhite upfa ngo ujye mu ijuru nuko yabonaga hari ibintu binini muzakora nuko yabonaga hari ubutabazi bwinshi uzahaba nuko yabonaga hari abantu benshi bazakira ihumure biciye muri wowe haleluya ndifuza kukwanduza ku burakari ufite mu mutima wanjye ni byiza ibyo ugezeho ni byiza uwo mwanya wicayemo ariko nagira ngo ko bidahagije haleluya ni byiza kuba ncuruza ariko nagira ngo ntabwo bihagije mutima wanjye n'umenye ko bidahagije ni byiza kuba tuvuga ubutumwa bwiza ariko urwego tubikoreramo ntabwo ruhagije haleluya reka Imana igukure mu bapfapfa reka Imana inkure mu bapfapfa buryo iyo umwana agusabye minerivari ukayibura nako ntayisaba yabonye ishuri cyangwa yagiye mwaka utangiye tukabura minerivari kwishyurira abana bacu muzi uko ijuru ritwita nubwo ndabandi deje ahantu kukazi banyita deje nubwo nabandi deje ahantu bibiri nyita iki umupfapfa abana bose nabyaye ntabwo Imana yigeze imanuka ngo ibwire ngo byaraba ni responsibility yanjye ni inshingano yanjye gushyira abana banjye mu ishuri iyo ntakoze inshingano yanjye bibiri nyita umupfapfa none se abandi bana bagiye kwiga banjye ntibajyeyo ese ibyo bintu byambitse ubwiza cyangwa byambitse isoni niba byambitse isoni ndahita amenya izina ryanjye haleluya ndabizi muracyankunda kuko ndababwira nanjye nibwira Yesu ashimwe cyane ariko ubwoko bw'Imana mureke dushake Imana duhagarare strategic ariko twavuze duhagarare mu buryo bukwiriye haleluya tugire umumaro mu gihe cyacu tuzane impinduka iyo urafa ngo uvomerera abandi nawe azavomererwa iyo ubayeho ku bwawe gusa uba uri igihombo ku bwami bw'Imana Imana igire neza abafite umutima bose wo kutabaho ku bwawe haleluya byibuze hari intambwe wateye reka uyu munsi Imana ikongera ubundi bwenge bwo gutuma tutongera gukorwa n'isoni inyongera ubundi bwenge bwo gutuma ntabasha gukorwa n'isoni byibuze ashyire no mu bikorwa haleluya mwibuka ko mu byo dushyira mu bikorwa harimo ibitadusaba amafaranga mwibuka ko kuba umutsinzi ntagaruko umunyeshuri arangije kwiga akaba yabonye akazi abajenesi ashima
ushobora kuba umutsinzi ukiri n'umunyeshuri ku ishuri. Haleluya. Niba wize neza ukanoza ugakora inshingano zawe neza udasize na kimwe uri umutsinzi ku ishuri. Ariko niba udashobora kunoza n'akantu gatoya nizamu nizamu ryonyine ryarakunaniye no guhinga ikiraka cyo ndi iki kiraka cy'umunsi nacyo byarakunaniye iyo bose adaharuta hasa munandi kandi wari ugenewe gutaha saa kumi. Pole sana. Tuzavuga twongere tuvuge ariko ubuzima ntibuhinduke. Tuzahanura tuzana amazi guhanura n'amazi gukora ibindi biturenze ubuzima ntibuhinduke kuko Imana yashyizeho amahame runaka. Inshingano ufite genda uyinoze. Gira umwete wo kwita ku mutungo wawe. Umutungo wawe ni iryo zamu wahawe. Umutungo wawe ni ubwo bucuruzi butoya wahawe. Umutungo wawe ni icyo kiraka cy'umunsi wahawe. Ejo kwa ngo Imana yaranyibagiwe ntabwo ari Imana yakwibagiwe ni wowe wabaye umupfapfa. Niba wabonye ikiraka uyu munsi ariko umuntu waguhaye ikiraka akaba adashobora kongera kuguhamagara uzajya wibaza impamvu. Yesu ashima. Haleluya. Nuko hari umugayo runaka yakubonyeho. Nuko hari ubunebwe yakubonyeho. Reka dutegereze mu buryo bukwiriye. Haleluya. Twese turi kuri ringi datante kuko hari ubundi bwiza tugomba kwinjiramo. Hari umugambi w'Imana ukomeye ku buzima bwacu. Haleluya. Hari ibyo Imana igomba gukorana natwe ariko kuri uyu murongo wo gutegereza bamwe barategereza basinziriye abandi barategereza batabyitayeho bibwira ku gitondo kimwe hari ukuntu Imana izasatura ijuru ikabagirira neza ariko nyamara Imana ririmo riragenda rizenguruka rireba abakiranutsi bo mu gihugu. Haleluya. Rireba abakora gato bafite bagakora neza kugira ngo rivuge ngo bariya n'abantu nkwiriye kubana nabo kugira ngo avuge ngo bariya n'abantu nkwiriye kuzamura. Nunoza hariya ukiyambura isoni n'ikimwaro ukavuga ngo ngiye gukira nubwo waba wagiye unaniwe kuko ku kwezi uzahembwa kandi urayakeneye niyo mpamvu wagiyeyo ashobora kuba ari makeya nk'uko tubivuga ariko Imana itanga poromosiyo. Haleluya. Nigusanga muri uwo muruho muri ako kazi kagoye ariko igasanga urimo urabikora neza mu gihe cyo kwibuka abakiranutsi izava ngo hari umukobwa utazi ukora ibunaka hari umugore utazwi ukora ibunaka harageze ko azamurwa harageze ko yimurwa kuko hari ukuntu yabigenje neza nta bantu bahari. Haleluya. Urya murwayi uzi ukamusuzugura ngo ni umuturage ukamusuzugura ngo nta hantu ari bukurege hanyuma ukize wambaye neza yaza mukava hasi. Pole sana. Ukize n'ukennye bose bava amaraso kimwe. Hari abantu benshi bapfira kwa muganga batagombye gupfa kubera kubarangarana. Niba barangara n'abapagani reka ibyo tubyihorere ariko wowe umurokore wowe wakijijwe ukabura umwarimu ukamara amasaha abiri muri interineti kuri Facebook utarimo kwigisha abana b'u Rwanda urimo urahanderinga sinzi uko babivuga urimo urahagarika kuzamurwa kwawe. Uwo mwana nturage wenda n'ababyeyi be ntibazi gusoma ntana bavayizo uzahaca ngo amenye ko babyishe ariko hari ijisho ry'Uwiteka rihanze abakiranutsi. Imana yacu tugirire neza ariko amasaha yose turya ku kazi hari ahandi hantu tuyishyura tuyishyura mu gukorwa n'isoni. Haleluya. Tuyishyura mu gutinda ahantu tutakagombye gutinda. Reka Imana nigushyira ku minzani yayo isange aho uhagaze ushyitsi. Haleluya. Nta kimwaro nta mugayo uri ku buzima bwawe nubwo waba ukorera abantu badashima nubwo waba ukorera abantu batabyitayeho ariko hari Imana mu ijuru igizamura abakiranutsi igitabara ubuzima bwawe. Haleluya. Iguhagaritse aho ngaho kugira ngo igusuzume ntuzite ku byo abantu bavuga ntuzabitindeho tinda ku cy'Imana ikuvugaho. Haleluya. Noza ibyo ushinzwe gukora tunoze bwoko bw'Imana twite ku nshingano zacu kugira ngo twamburwe ikimaro n'isoni kugira ngo twamburwe ubuswambagara twambike ubwiza n'icyubahiro Imana tugeneye igihe yaremaga umuntu. Reka duhe data icyubahiro. Haleluya. Umugambi wo ku buzima bwawe ni mwiza umugambi wo ku buzima bwacu ni mwiza nuko wagira ibiguhagije ukagira n'ibyo abataramenya nk'ibyo wowe wamenye nuko waba mu mwuka ariko kandi ukagira no mu maro mu isi kuko hano ntago ari mu ijuru ni ku isi kandi hari icyo tugomba kuhamara mbere yuko tuzamuka imbere y'intebe y'Imana. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Ese wakwemera ugasohoka mu bimenyerewe. Haleluya. Ukizera Imana nini ngari ariko kandi ugakora icyo usabwa gukora ntugarukire bugufi. Haleluya. Mu byo dusabwa gukora harimo kongera kwizera kwacu mwibuke ko kwizera kwacu kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana kuko iyo udafite kwizera biragoye ko watambuka naho hantu ushobora kugira ibikorwa byiza ariko udafite kwizera ko kuhava. Imana
igendana natwe iyi imana ikorana natwe ni imana ikomeye haleluya ni imana itamenyerwa igihe kimwe ubwoko bwa Isiraheli gasabye inyama babwira Mose ngo ibi byo kurya bibishye turabirambiwe kandi biri tugira ko manu yari akantu karyohereye ngo kameze nk'ubuki ariko umuntu aragoye ngo ibi byo kurya bibishye turabirambiwe turashaka inyama imana irababara irava ngo nabantu bararikira nabantu bafite kwifuza imana ibwira Mose ngo gende babwire ngo ejo bazarya inyama ntibazazirya rimwe ntibazarya kabiri ntibazazirya iminsi 10 ntibazazirya 20 bazamara iminsi 30 bazirya ngo bazazirya zibabihire bazihage kugeza igihe zizabacira mu mazuru byari umufumo byari ikintu gikomeye cyane Mose asubiza imana amagambo ameze nkayo tujya tuvuga imana itubwiye ibintu bikomeye Mose abwirira imana ngo ariko mana aba bantu tugenda nuzu umubare wabo isi imana nago yarize umubare wabo yari huze bibira tugira ngo n'imisatsi yo kumitwe yakira baze nankaswe kumenya imibare y'abantu yakijije yakuye muri Egiputa Imana ndako Mose abwira Imana ngo mana uzu umubare wabo bantu ngo nabagabo bigenza ubwo yavuze abagabo bigenza ntibabaremo abagore ntibabaremo abana batoye ngo nabagabo bigenza uduhumbi dutandatu bibiliya ikinyarwanda niko ivuga ariko nibihumbi 600 by'abagabo nduvuga ngo 600000 nabagabo ibihumbi 600 bigenza gusa Imana wabuze ukuntu bangana urimo aravuga ko uzabaha inyama uzu umubare wabo ni benshi cyane Imana ntago wabishobora Nubwo se nubwo twaroba amafi yose mu nyanja ntago byabakwira nubwo wabaga inka zose n'imikumbi yose ntago wabona ibyo kurya ubaha Haleluya nago byanditse muri bibiliya ko Imana ngira ngo yaramvugiye ngo ariko Mose ntago uzondiwe uzi ko nshobora byose Yesu ashimwe cyane Haleluya arava ngo se amaboko y'Imana Imana imusubiza Mose ese amaboko y'Imana ni magufiya kurya atabasha gukora ikintu nk'icyo ngicyo bgakiye mu gitondo rw'inturumbutsi zikubisa aho ngaho iruhande rwaho bari bakambitse inyama zaheraga hasi zikazambuka zigakora intambwe nyezi ntoki hafi metero bararya baratoragura baranika biba byinshi cyane haleluya mugiye twebwe turimo tunoza abagambiriye kunoza aho bari haleluya ndagira ngo wige no kwiringira imana ikomeye imana ishobora byose imana itananirwa numere nka Mose ngo ariko manuzi ikibazo ufite uburyo kiremereye irabiza uburyo kiremereye ariko se wuzi uburyo imana iremereye uzu buryo imana ihambaye uzu buryo ishobora byose Haleluya. Kuko ari umuntu anoza ariko kwizera ko yavaho hano bikamubera ikibazo. Rero mu byo dukora mu gihe dutegereje harimo kongera kwizera kwacu. Harimo gutinda mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Harimo kumenya neza ikimana ivuga. Kuko iyo dusomye ijambo ry'Imana turushaho kubona ubushobozi n'ubunini bw'Imana. Imana yacu ibagirire neza. Reka duhaguruke dusenge Imana. Data duciye bugufi imbere yawe. Uri Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo ugire ikikora, kugira ngo urisohoze. Duciye bugufi imbere yawe mwami tugusaba imbabazi turagusaba imbabazi kugiye cyo kumara kugira umumaro twagaragaye nk'abadashoboye ubupfapfa bwacu haraho bwatubujije guhagarara hari ibyo bwatubujije gusingira hari ibyo byatubujije kubamo iki gitondo duciye bugufi imbere yawe tugusaba imbabazi mwami turagusaba imbabazi kubw'amahirwe menshi yatambutse imbere y'ubuzima bwacu tutagize ubwenge bwo gufata turagusaba imbabazi kuko tutamenye ibyo wageneye umuntu ukira mu muntu wamuhaye gutwara ibyo waremye byose ngo umwambi kubwiza n'icyubahiro ibyo waremye byose bishyira munsi y'ibirenge bye ndetse ijambo ryawe ryatuye ngo umuntu weze kumugira nk'Imana haburaho hato Yesu yaranye aravuga ngo mwebwe mwese ijambo ry'Imana ryabise ko muri Imana ngo ariko dore mupfa nk'abantu dufite ibisago n'ibibazo n'ingorane nk'iby'abantu buntu badafite ubumana butuye muri bo turagusaba ngo twongere andi mahirwe reka iki gitondo mwami kitubere igitondo cy'amahirwe mashya Buri muntu wese uri hano mwami mwongera ndi mahirwe abahungu bawe n'abakobwa bawe twongera ndi mahirwe mwami waba twongera ndi mahirwe irengagiza imyaka yacu yo kujijwa irengagiza iminsi y'ubupfafa twongera ndi mahirwe mwami tuje kugusezeranya muri iki gitondo ko tuzabihagararamo neza tuje kukubwira mwami ko tuzahagarara uko bikwiriye ongera wiyereke ubuzima bw'abana bawe mwami twiyereke mwami muri buri gace kose buri rwego rwose rw'ubuzima duhagaze twiyereke mwa twiyereke bundi bushya hari icyo twakora tukambara ubwiza n'icyubahiro dukangure mwuka wera tunyeganyeze mwuka wera duhindure kora ku bitekerezo byacu dukure mu bunebwe dukure mu buswa dukure mu bidafite umumaro mwa duhe guhanga amaso ku bifite umumaro duhe gutinda mu bifite umumaro mwa turakwihaye twemerere mukunzi mwiza utubwiye kuri Imana ishobora byose
watubwiye kuri Imana itagira ikinanira kandi uko niko kuri neza reka iki cyumweru umwami kizababera icyumweru cy'umugisha kizababera icyumweru cyiza bazakubone ubice byose bigize ubuzima bwawe abafite imirimo izahabwa umugisha niko ko waravuze muri bavuga ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yawe abadafite imirimo umwami bakoreho bamenye aho bashakira ibakomanga bakingurirwe hari uko wabigenza bagahabwa umugisha tegura imitima yabo n'ubwenge bwawe kugira ngo umwami bamenye igikwiriye udafite aho yahera ubuzima bwabaye umwijima ntareba uko byagenda reka umucyo w'ijambo ryawe umurikira he hari hacuze umwijima maze amenye igikwiriye maze amenye icyo yakurikiza kugira ngo asohoke muri kira kibazo asohoke muri iriya ngorane tubahesheje umugisha w'uburyo bwose bahabwa umugisha mu rubyaro bahabwa umugisha mu rushako bahabwa umugisha mu mirimo bahabwa umugisha mu ngendo bahabwa umugisha ku cyo bazakora cyose kizaba icyumweru kirimo itandukaniro kizaba icyumweru kandi cyo kugukiranukira kurutaho kuko ijisho ryawe riri kubakiranutsi nutureba uzasange tuboneye mu maso yawe nutureba uzasange tutagukojeje isoni urakoze data icyubahiro cyose nikikugarukire turavuze ngo icyubahiro cyose nikikugarukire imwe izina rya Yesu dusenze amen.